Ibigambo byawe umbabarire ubigabanye. Dore tugiye kwa uncle wawe, tugiye kuhagera, urabyumva? Harabura nka metero 30. Rwa runwa rwawe ujye ugira urugabanye, wabyumvise? Biriya byose ujye ubivuga wagiye kwa jya, tugiye kwa uncle wawe kandi uramuzi, sibyo? Utaze kunsebya na rwa runwa rwawe rwakunaniye. Dore ko hari umunsi ushaka kwiyaka ari wowe. Muraho. Uraho, uraho di. Komera, komera. Amakuru, amakuru. Amakuru ye ni meza. Nsuza uncle sha. Uraho nawe sha. Uyu ni wa mwana ndabona umaze kumera amenyo sha. Kandi ubwo ndayakurusha. Ahubwo ndibeshye, ndabona ari n'ibihanga. Ubirebeye iki se? Kunjya ibyara ndivuka. Ushobora kuba uri umuwembe. Uzi ko twari tugiye kuhareba neza. Asigaye iyi nzira. Hari amayobera. Hari amayobera se? Ibipangu ndabona barakize ibintu biriho ibitebe byose. Umuntu agenda yideburura uko iminsi igenda iza. Ariko nabyo ni ngombwa burya. Umuntu agenda ari uko n'amamodoka ejo bundi uzayabona. Ndabona. Ariko wari umeze neza. Ndabyimese. Akari izuba uraribona ute? Ni ukubaho by'agateganyo. Baba, iri zuba ni ribi. Ubwo se twe nk'abantu baramena abanuzaga hano. Ah, ese ubwo urabona ibitoki nabyo birimo biragwa, ibirayi ni uko nguko. Ubwo se iyi modoka ariko nayo izava kure wa muntu we, nawe urabizi. Bizagorana. Kugorana ko bizagorana. Bizagorana. Akubwo wa mwana we uba wisetsa ibiki? Sinzi ibyo akaba akisetsa. Nibutse ko papa yambujije kuvuga. Aho abana b'iyi minsi urabazi nawe. Ati abana b'iyi minsi se kari uko nguko biba bimereye, ariko se ahantu uzajya baryara? Hanze se bo ntabwo ndabiteganya neza, nari narabona visa, ariko nzajya muri iyi minsi. Nase urakiga bya bintu byo kuririmba? Ntabwo byabura, ariko ntabiminuje. Hari metire wenda kuzi. Ni ugusesa imigeri. Nibyo. Nibyo. Nabyo ni byiza. Nta mwana wanjye nta kinyabupfura afite, mbega muri make ni gikeya. N'uwanjye niko yari ateye, nacyo uzagenda ukimwigisha nawe, ndakwizeye. Aho ntabwo byabura. Uzakimutoze, nanjye uwanjye nagiye nyimutoza gake kandi yagiye agifata. Kandi byaraje. Nabyo. Ni ukubisokoza uko byogoshe. Rwose. Niko jeri, nyaruka urebe niba amazimano yatunganye. Njya kureba. Amazimano ni meza rero, burya abashyitsi barakirwa. Nizere ko ari ibiryo agiye kuzana. Yego, nibyo agiye kuzana kuko inzara z'abana ndabizi. Nizere ko ari udutubutse agiye kuzana, kuko papa ntabwo ajya ahazwa n'ubusabusa. Tubutse ni amadegede. Ubu muri ibintu biriho mu rugo rwanjye nta mworo wa kamera. Waryo biriho rwose nabyo. Ndabona bitaratungana. No si iriya ni isosi y'intama ko nherutse no guzinga inyama z'inka, kubera bitaratungana. Mutetse amabuye. Hari isosi y'intama, ariko biraje buriya, biraje. Nakuza ko ibintu biraje. biriho nta mworo wa kamena. Nibyo. Iwanjye ntibyabuze. Birumvikana byo rwose. Birumvikana, humura biraje. Wa mwana we, humura nanze ari bukwice mu rugo rwanjye. Nizere ko muri burara ariko. Aha ni ngombwa rwose, bagomba kurara. Nizere ko mufite n'imikino. Uzadusuzugura sha, dufite na double. Nimba turi burare, ntabwo ndarana na papa. Kuki wa mwana we? Bitewe n'ukuntu papa anyara ku buriri, mu gitondo mwatega ubwato kugira ngo mugere hanze.